aya basiya Cold shot, show me what you got. ako nyereka icyo ushoboye hakuno to aka bahita bahaguruka uvuga amafaranga mushaka n'abacancuro turakohereza invoice akazi nikarangira iriho amafaranga n'abarara bararenze mbere yuko nangira niba udafite imyaka 18 hano harimo filime udakwiriye kureba. Tugiye kurebera hamwe filime 5 zigezweho wakirebera muri no weekend. Reka dutangire tudatinze. Umwanya wa 5 hariho filime nziza cyane. Filime niba udafite imyaka 18 iyi sinagushishikariza kuyireba. Deep Water. Filimi y'umugore n'umugabo babana ariko umugabo akaba azi ko umugore wamuca inyuma, umugabo akaba anabyemera. Iyi akaba ari imwe muri filimi nziza ziri kurebwa n'abantu benshi muri kuno kwezi. Iyi ikaba ari imwe muri filimi ushobora gushaka wareba muri weekend. Filimi iri ku mwanya wa 4 muri filimi umuntu ashobora kureba. Shadow Force. aya basiya Cold shot, show me what you got. ako nyereka icyo ushoboye hakuno to ebe agasobanuye movie night kuri wa 2. Ku bantu bakunda filimi zo kurwana namwe ntago twabibagiwe. Iyi filimi nziza cyane Shadow Force imwe mu nziza ziri kurebwa n'abantu benshi kuri website ubungubu. Icyo nagushishikariza ni ukuba wayireba. Reka twikomeze ku mwanya wa 3 tudatinze, ntabwo nshaka ko video iza kuba ndende. Ku mwanya wa 3 hari filimi nziza cyane The Old Guard. aka bahita bahaguruka uvuga amafaranga mushaka n'abacancuro turakohereza invoice akazi nikarangira iriho amafaranga n'abarara bararenze ati turi kampani irakohereza invoice akazi nikarangira kandi iyo yaje guhura n'umuntu wabazanye na sniper. Iyi filimi nziza cyane nanone ku bantu bakunda filimi za action. Iyi nayo wayireba, imwe muri filimi y'abasirikare baba badapfa, kuko ni bamwe mu basirikare bafite icyo bita super power ariko bafite umutima n'imibabaro y'abantu, bahora bahunga isi ishaka kubapima ariko nanone barwana no kuyirinda. Iyi ni filimi y'ubutwari n'icyemezo hagati y'amateka n'ubuzima bushaje. Iyi nayo akaba ari filimi nziza cyane ushobora kwirebera muri no weekend. Filimi iri ku mwanya wa 2 ni filimi nziza cyane iri kurebwa n'abantu benshi. Uyu ni umukino w'amafaranga, imwe muri filimi ijya kumera nka Squid Game. Iyi ni filimi yiganje umugabo umwe yemeye gukina umukino ugizwe n'ibizamini 13, buri kimwe kigahinduka kibi kurushaho. Iyi ni filimi yerekana uburyo ubukene bushobora guhindura umuntu icyaha. 13 Sign ni filimi isanzwe ariko ni urugendo ruganisha ku mugaragaro w'umwijima w'abantu. Iyi nayo akaba ari filimi iri kurebwa n'abantu benshi. Niba utarayireba nagushishikariza kuba wayireba. Reka turebe filimi iri ku mwanya wa 2 ushobora kureba. Esari. Position yo kurasa nonaha mushiramo isasu turashize. We barashaka kudutera ubwoba wana, ntago twasubira inyuma, bari kudutera ubwoba kumbura urutoki ruri mu mbarutso. Aka ni agahinda keza cyane. Iyi ni imwe muri filimi iri kuvugisha abantu muri no mwaka. Iyi filimi nayo niba utarayireba nagushishikariza kuba wayishaka ukayireba. Izi ni zimwe muri filime 5 naguteguriye ushobora kuba wareba muri no weekend. Icyo ngusaba ni ugukanda subscribe ugafungura akazogera kugira ngo uko tuzadukira ikiganiro kitazajya kigucika. Mpamagara Gustave niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista.